Ni inkuru iri gutrendingwaho cyane, iri kuvugwaho cyane ku mbuga nkoranyambaga ya Vestine n'umukunzi we. Nibyo, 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 Vestine yashyingiwe, umuntu mwari muzi cyane mu muziki nyarwanda muri gospel, ndetse n'umuvandimwe we Dorcas, tayari ubu yamaze gusezerana. Reka tureke murebe uburyo ibintu byagenze. Été faite à moi des devoirs imposés par la loi à chacun des époux, j'accepte sans contrainte de te prendre, toi, Ishimwe Vestine, pour épouse, vivre avec toi selon l'engagement que nous avons pris et selon la loi de la République du Rwanda. Njyewe Ishimwe Vestina, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato wowe Ouedraogo Edrissa umbera umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Murakoze cyane. Ko atagushimiye si ubwo kuko birangira gutyo. Mufate akaboko hanyuma mumanuke. Ababiri bacu barakoze. Tugeze mu mwanya mwiza natwe wo kwakira indahiro yabo. Njyewe Havubuzi Gashari, umwanditsi w'irangamimerere mu ifasi y'umurenge wa Kinyinya, maze kumva amasezerano y'ishyingirwa hagati ya Ouedraogo Idrissa na Ishimwe Vestine, amasezerano akorewe mu butegetsi bwa leta ndetse n'abahagarariye imiryango yabo, nshingiye ku bubasha mpabwa n'amategeko, nemeje ko kuva ubu bashyingiranywe nk'uko amategeko abiteganya. Dutangaze ku mugaragaro ngira ngo tubashimire ko mwubahirije isaha twumvikanye. Umuhango mwiza w'ishyingirwa, dufite couple imwe, umugabo witwa Ouedraogo Idrissa na Ishimwe Vestine. Nagira ngo mbasabe muhaguruke, hanyuma musuhuze ababaherekeje, natwe mudusuhuze, hanyuma dutangire umuhango wacu. Abana babaherekeje nabo bari gufotora, ntibazi kuvuza impundu, ntibazi kuvuza, barahuze, bari mu bindi. Mwiriwe ariko turi hamwe. Okay, twabwira mukanguke. Umuhango w'ishyingirwa ni umuhango mwiza, ni umuhango uba ushimishije, ni umuhango abantu bagomba kwishimira cyane ko aba bageni bagiye gushinga umuryango. Urumva ko ari ibintu byiza. Ni umuhango rero uteganywa n'amategeko, harimo itegeko rikuru, itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda, harimo itegeko rigenga abantu n'umuryango, nako itegeko ry'umuryango ryakomatanijwe n'itegeko rijyanye n'imicungire y'umutungo w'abashyingiranywe, impano n'izungura. Ni umuhango rero mwiza, ni umuhango nk'uko nari maze kubivuga, abageni baba bagiye gushinga umuryango, famille. Itegeko nshinga rero mu ngingo yaryo ya 17 kavuga yuko ishyingirwa ryemewe ni iry'umugabo umwe n'umugore umwe bikorewe mu butegetsi bwa leta. Ese umugabo ntabwo ari umunyarwanda? Simbona se mugenzi we arimo kumufasha? Okay. Yumva Ikidage, ni Igiswahili, ni Icyongereza, ni Igifaransa? Okay, ubwo uramufasha. Twari tumaze kuvuga ko ishyingirwa ryemewe ni iry'umugabo umwe n'umugore umwe bikorewe mu butegetsi bwa leta. Niryo shyingirwa ryemewe. Irindi shyingirwa ryakorwa rinyuranije n'iryo tegeko nshinga, n'iyo ngingo y'itegeko nshinga, ryaba ari ishyingirwa ritemewe.